shiri wazindutse ngaha so mama shiri sio basi sio nukuri komera sibyo shiri umvuye ubu kijyanye n'abandi bana bava ku ishuri nikubwira ikijyanye n'abandi bana bava ku ishuri cara aho ngaho nagutegereje ndakubona babicara aho ndagushaka
Bebe. Yes. Uyu mubyeyi none ibi. Bebe. Kuri hanze. Ni mama. Nawe ukoze ibintu. Mama. Nasebye. Uranashonje. Ntabwo wariye. Bebe. Ihangane sibyo? Ihangane. Ndaje ngutekere sibyo? Utekere iki? Ushaka iki? Reka sibyo? Iriho gutekera kareti sibyo? Maze uzanire urye sibyo? Sibyo? Kamuryamishe sibyo? Nyuma nimpisha ndahita nza nguhamagare umbwire sibyo mukobwa? Ndaje iminota ingahe? 1 n'igice sibyo?
Kariza. Kariza. Kari, gusa kutishimye kandi ugiye kurya ariko mwana shirishimye sibyo banza kumwaka ndazi ukagenda gusiga sibyo kameze gute urumva ntari umupapa uzi guteka neza ntuzajya ugira sibyo ukari koza ukamara sibyo ndakuzanira n'akaji nikare nza kuguha n'akaji utambwira ngo merci wakoze banza umbwire ngo merci merci ndagukunda sibyo noneho ngiye kukureka wirishe sibyo hari ibintu ngiye gukora urumva noneho ukakose ukarya ukamare sibyo ndakuzanira n'akaji ko kunywesha sibyo shawara ushonje ni ukuri sibyo ngaho noneho ugende wigaburira sibyo kari kandi ntukajya ukunda kubabara sibyo kubabara ni bibi uzavamo umukobwa mwiza sibyo uziga urangize urumva wige na kaminuza byose na mama aragukunda sibyo ndabikiririsha sibyo ukiririsha ubimareho sibyo ninsanga turabimara turabipfa sibyo ndakuzanira n'akaji umwishe sibyo kari I love you sibyo Iki bikoresho shashaka guteka.
Kari wabimaze sure wow Kari maze uri umwana mwiza niko yego wabimaze byose ushobora ushonje pe niko yego ntuzanye n'akaji sibyo kandi ndaje n'umuntu ku muhanda akuzana akaji ko kunywa sibyo wumva utuje sibyo reka nze tujye tunaganira sibyo Kari niko none se ariko akaji nagatumijeho kanyikaje ndetse ndabikanye gatanu sibyo kuki unzanye mu cyumba urankubise hejuru ya kiriya cyana nagitegereje ngo kive ku ishuri kare nagitegereje ngo kive ku ishuri kare ubu ndakibura yaje asanga ubu ndagukubise yaje asanga agiye none uri no kunkubita hejuru ya ruriya rwana ariko reka nze nkubaze ni gute uzamenya ko umwana ari umunyagaciro gakomeye cyane izi saha kugezana n'isaha uzi ko utarumva ko uriya mwana ari uwawe ntabyumva karuta wanjye si jye wamubyaye ni jye wamubyaye n'ibyo mukorera byose ni jye wamubyaye waramubyare hejuru yo kunkubita uranyumva ndakwiyamye guhera iyi saha ushobora kuzajya ngufungirana muri iki cyumba hejuru y'uriya uzi ko uriya mwana namushakira umukozi wo kugira ngo hejuru y'uriya mwana uri kumwe n'umwana erega amakosa yose aba yayanjye namutegereje namubuze yaje mfunze ngiye nahise nari kubigenza gute none reba urushyi wumve reka nkubwire uretse no kunkubita hejuru ya ruriya rwana umva reka nkubwire izo nkubisi azazishyura ndagukubise icyo ukora reka nze nkubwize ukuri ibi bintu uzabyicuza urumva uzabyicuza Aline bite Ali maze amasaha agera kuri 5 hano uranyumva Kariza ntawe ndabona so nshaka kumenya ahantu Kariza ari hako umwana azajya aba yanatembereye ujye kumbaza ngo ari he nshaka kumenya ahantu ntabwo nzaherereye yavuye hano yagiye bari gukina n'abandi bana urimo uranyumva neza nshaka kumenya ahantu Kariza ari he aba yatembereye reka nkubwire yasanze abandi bana twumvikane urimo uranyumva reka nkubwire Kariza araramukabuze yaburira he ndagufungisha Kariza nyumva neza Kariza araramukabuze ndagufungisha
hashize igihe kinini nkwihorera ariko ibi byo ntabwo wabikira kuko nzi neza ko aho yaba yagiye hose, yaba yagiye, yaba yabuze, ni wowe waba ufitemo uruhare. Nguhaye iminota 15 kubakariza ndi kumubona muri uru rugo. Nguhaye 15 minutes kubakariza. Ngo ninde ukomanga? Wasanga ari Kariza. Akure kumba wigendesha.